Nye ni kwibaza ngo uwapfubyuka mupfu. Nyene muntu umu influencer ufite ibyarumwa byinshi cyane uzi. Influencer? Eh. Ufite na dick ingana na gatoki. Bano brand kuvuga kandi. Umugabo ujya kubimbwa yitoreza mu kurasa inyoni. Je ndo mu big energy muri mind yanje urumva? Uyu mitsi so ugiye mu duki muzeye kamara. Mugiye mu byo ndi mu nyine bya business zanje n'ose bya byo hujye mu ndabizi. Yego ni yego. Yego na Jihad na ba Brianne na ba Irene na banuzi. Cyane mama abantu bapfubije na bapfuye. Ariko niki cyatumye kamaro nk'umuntu kwe tuzi ko ari grand frère umuvandimwe wa Sky 2. Utinyuka byari bikubaje urufite akahigahinda kangana guti byari wabitewe n'iki kuburyo ugira ugatomuruka uvuga ibintu nka biravuze kuri Sky. Ha ari icara wiga za mbere zabanje mbere yuko mvuga biriya bintu. Don't choose live. Yee! Kamaro? Wande? Wa Safari. Safari wande? Safari wa Karekezi. Karekezi wande? Wa Karibushi. Karibushi wande? Wa Mujanga. Mujanga wande? Wa Rugaragara. Rugaragara rwande? Ura wanyuma simwibuka. Nakuwa mbere. Hanyuma amazina y'imihanda yo. Ni Kamaro Felicien. Nkota Matovu. Nyamucha. Nyamucha ego. Akase nyamucha ego twaye iki? Banyi ta Juma Jux wa Biryogo. Juma Jux. Wahe? Biryogo. Wa Biryo D. Ni Biryo. Biryo D. Leriya nyine. Arabita Kamaro. Yo. Umeze neza? Mano. Na bitu. Koka wayiti ni biki ni biki ni biki. Hasta la vista. Ariko kabone n'ubwamwe ariko nturu wera. Sha nago abimenya tu. Don't judge a book by its cover. I know English. Nago mvuga nka the trainer ngo follow me. Follow me biki. Na abazi ngo muri meet star night igo ariko byitarya. Babyita Meet midnight. Yoruba. None bazanye the trainer acuruza ibitanda n'amashuka n'amakoti. None waza yigize umunya America. Ngo following. Ngo actually ngo basically ngo man. Usko agira ngo yameze Trump. I'm with the trainer. Ari numu businessman ukomeye cyane. Businessman ukomeye. Ni byiza ariko ni byiza ni byiza. Yeah. Uyu mitsi so ugiye mu duki muzeye kamara. Mugiye mu byo ndi mu nyine bya business zanje. N'ose bya byo hujye mu ndabizi. Ndabikubwira. Nabyo mbwira. Ni kano kagikonye. Imbaze byanjye ku bya seneye kubaje. Oya njye ngomba kubyimbwira ahubwo ngomba kubyimbwira. Rego urumunya benshi. Oh turanganya. Yego se. Gozari zikabije. Yego na Jihad na ba Brianne na ba Irene na banuzi. Niyo yambi. Je ndo mu big energy muri mind yanje urumva? Kobera ko nyine ndi umuntu ugomba kubaho nakoresheje energy, sibyo? Ndi umu big energy mu buryo mwe cyangwa ubundi. Ariko nago ndo mu big energy nkuko bavuze ngo ni group cyangwa se nagatsiko yego. Yena garuka kuno mesi n'umuntu nsanzwe no mu big energy kuko na muntu numwe supportinga na muntu numwe menya ko nabwiriwe cyangwa na buraye. That's why kecu rufite ze oya nge nago na mfite umudamu bro abazi umudamu wanje nari ngiye mu Rwanda mu nze ni we na sponsor ufite nge na sponsor nge ne ngiye wendi sponsor w'ubuzima bwanje ndebe mfite umugore amuga najya mu sponsor kugira oya nge mfite umudamu wanje tubana murusha imyaka myinshi naga ari mu kecurini naga arazana za 11 mu maso urumva cyangwa za 12 oya nago bikureba urumva nge nago mvuze nawe mentionings urumva ko nago nero ngewe ngewe ndo muniga uhasolinga ngatunga umuryango wanjye mu hustle boy man mu hustle man sibyo ngatunga umuryango wanjye ngatunga abantu wanjye dukorana nyine mbere y'abandi yeye ariko ntago ngiye ndi wa muntu utegereje kugira ngo nzerekane ngo igishishwa cy'umuneke urumva ngo ubuhereze kuri world limit yewe twabonye mufite n'ubutoki bw'ubuhera tuzagendera mwimurika gurisha tubereke imizigo areka kamaro unda kazu gato niko karyo bwatsi yawiturize nuko abone umuntu afite ibyanwa n'inda ugire ngo yandusha akaboko ko hasi
wakino nason akoze mana yanjye cyane mpamvu abantu bapfubije n'abapfuye oya ariko oya uretse nimuvuze ndese kamera yari yamane nayo kamera nese kamera ni ntirabe imbere n'inyuma nagire imbere n'inyuma kama winyiba kama winyiba gute kamera ni yandi kama winyiba nyine gute yamaze maze kamera ndi ra muri kamera ubundi wongereye muri kamera okay reka ndebe imbere nago nyuma wabona urebe imbere gusa kamaro nyuma mwitegereje ra filime kamaro ninde bapfuye ndi ndi black mureka mureka ndi black mureka mureka urara akora muza mureka mureka none se ninde ninde ufuye ukamupfubura nge wese sha undi umugabo ujya kubimbwa urumva kuvuga kandi umugabo ujya kubimbwa yitoreza mukura sinyoni uri kugukoresha imigani y'abasaza ariko umugabo uzaba umugabo nago aba ari umuhanta atangirira ku mpyisi bikarangira yishinare n'ivuga yumvise indi Nyene kwibaza ngo wapfubyuka mupfubura. Nyene muntu w'umuinfluencer ufite ibyarumwa byinshi cyane uzi. Influencer? Eh. Ufite na dikingana na gatoki. Bano Brenner. Ibyo byo byose ndabibona kuko na muhungu uranyereka. Kuri YouTube. Kuri YouTube? Eh, ufite dikingana na gatoki. Abana bose abanyarwanda bose ariko bavuga ati muntu. Aya wowe ntawe. Afite yitsina gaba kingana na gatoki. Wagaragaye mu mashusho muri iyi minsi ninde washyize ubwambure bwa. Ni umugende umwa DPR. Umwa DPR. Nyo nyo kugikoresha pasteur ADP Antoine Rutayisire. Kamara ngina tuzozike kamara tatik. ADP. Nge numwa ADP nako ndeze. Cyazo ndazumva nyine numva ko ngo ni ajya yagiye hanze n'ibiki byose. No ndi adawe abawe yafubije arabapfubuye. Yagiye kubakobwa biramunanira. Ajya he? Ajya kubahongo n'ese ko ubuso butandukanye. Kamara ko mwata ku muntu muvuga ngo ibiki? None mugabye ataka bino umwada ku muntu none kana wose no umuntu ubigira wowe wataka umuntu uciye ku ruhande nawo gica direct ngewe ndi kugendera kuri opinion z'abantu jadi ntago ari umutinganye ndabihakanye pe ndaningize ngo none ndako bivuga kugenda jadi si umutinga nyimana mana w'umwijuru niba jadi ari umutinganye imana impane abantu bavuga ngo jadi ni umutinganye mwese muri abantu bafite ibyo no gusebanya jadi waba ufite umuzi kugana kuri ukaba umutinganye italanto yahawe azayikubaza azakubaza n'icyatumye ugira intege nke gihadi italanto ahawe azayikubaza azakubaza n'icyatumye ugira intege nke itarano wahawe azayikubaza filipita azakubaza n'icyatumye intege nke jadi ntabwo uri umutinganye filipita ari umwana mwiza bro uramuniga ukintu umukundira se afite impano ariko akayirimita afite impano yo kujya gute afite impano y'agasuzuguro impano y'ubwibone afite impano nyinshi uretse gatoya afite impano y'ubwibone impano y'agasuzuguro ariko akagira n'impano irenze yo kuba ari umuniga ufite IQ kuri entertainment cyane none kwifunga uvuga no kwemera niba kuri umuntu yima na access ku bantu bose niba mu accessing oh yeah no ntabwo ari ngombwa nubundi ntabwo wabikenewe rega ntabwo wabikene sometimes ugomba kwifunga urumva ariko nanone ujya kurishera ku rugo hari abantu nyine ubwo udagomba kwifunga tubitewe nuko mwamuziranye kera abantu ndega ntabwo twiyongera twikomeza kandi kabaza kamaro umuntu muri showbiz cyangwa sandi hano hose afite umuntu umugombwa kugira icyo amufasha nyangombwa nde nibyo ndi kukubaza nta muntu ugombwa undi ntabwo twigombwe none ka ari gushinanya ubufasha none ngombwa nge unkinye imwe ni safari se ngo ngufashe muri iki kiganiro nabwo ndakivuma umpanga 10 nta mufasha utanga nta mufasha abwo eh ni win-win situation nyenda gufasha ngo mbimarire iki kugiye ugiye gukirukiza bene nyoko ugakiza inshuti zawe za hafi ngewe urantekereza shobizirimo abantu barenga miliyoni 10 urumva
none nge njuzibuka nagukoreye iki ubwo cyangwa cyo ragisimbutse hanyuma ikindi ubantu bari muri showbiz hari abantu bamufitanye ibibazo uretse n'abari muri showbiz nabo mu rugo dufitanye ibibazo I'm going to go to the house. Makacha mufite. Makacha we nta kibazo harani bibazo nabantu. Ariko mana. Makacha rutana kuri kuri kamera zacu. Avuga uburyo yavuye gusema. Makacha nakije twa makacha ngo ita sema question. Se bibazo kandi. Sema question is. Ariko biri seri makacha mufite. Nta kintu dupfa. Ahago za mu. Na matiko gusa. Oya na matiko, na matiko. Njewe nyine ntandukanye nawe. Njewe nago naguye mukira mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ahago njewe. Nago nanakuyoberanya utu. Nyine njye wiyunyuyoberanyijeho ugashaka kunyereka ku mutima mubi nanye nkureka ko nabibonye nako ngomba kuntwarira umwanya ngo muri store yanjye njye kubikamo ko ame mukiye kandi nkubana ngomba kubikubwira nose tubizi kwa nimwigeze nimwigeze kwa inshutira nako twabaye inshuti twarabanye kuva kera ari umuhanzi n'umunyamakuru ndumo no mu paparazzi tuva muri yo life ya muyindi twubaka ama business arayasenya ari nawe yasenya byinshi ari uyasenya wamwubatse binarabise kobera ko target yanjye nawo gamfite ni yagafite iyo yabagiri ku muvudu ko mwishye cyane karenga yanjye urumva none bigasanga noneho yarenze nawe yagomba kugarukira yarengaga iwabo ariko kamaro kamaro kama uyu minsi meze neza umeze neza jamana I'm feeling for better future I'm feeling for better future yeah I'm good I'm better than them man because I'm better than them I feel for better future I know who I am where did you see your life in 10 years I see where did you see your life in 10 years before today after today where did you see yes my life in 10 years after in the future who knows where is your future in the back changiri in the front okay sawa I see my future in 10 years like I will be in the mountain in Canada in Canada urateke yihe imyaka 10 iri imbere uri muri Canada nyine mu myaka 10 uko ngiye di mountain muri Canada nteze ndege nahagera mu masaha 24 sibyo n'amaguru nzatega Jaguar mu myaka 10 zabangezeye izambuka inyanja se izambuka inyanja mwe mu bwato sha izambuka inyanja okay kamaro nk'umuntu nzi ko byanga bikunda zino showbiz abantu yaba bateza ibaza yaba batabiteza umuntu wese muri showbiz umufite hamakuru kama umufite hamakuru none abakira cyane cyane bino bibazo biri guterwa niki umva nkubwira ikintu umbwira abantu bo muri showbiz baba bano bose bo kuri murandasi urumva bakoresha social media naba influencer bakuri social media njewe nago mbatera ubwoba ariko barabizi ko njewe ndi umwe mu bantu batangiye bino bintu mbere kandi noneho secretary nari ndi mu secretary y'amafoto kubyumva yari secretary y'ama video narabikubitiwe narabihaniwe cyane narabifungiwe mbere ukubitaga kera mbere hakibaho CID atarabaho ngo ribu urumva ataraza ribu ukoze akazi ka paparazzi kuko niwe muntu wakoze paparazzi ya danje narayikoze imyaka myinshi urumva myinshi narayikoze urumva ariko njyewe n'ibintu bibera aha ngaha uyu munsi ndi kubona ntabwo ari njye ubigiramo uruhare ahubwo njyewe biranungura so njyewe nagushaka umuntu nyataka mundeke niturize nta nubwo njyewe numva ko ino sekiteri ya showbiz ariyo sekiteri ngomba kubamo ngo hari izindi sekiteri umuntu abamo zikamugira neza ugasanga yateye imbere ugasanga ashobora no kujya gucura njya mbivuga buri munsi ushobora kujya muri Philippines nkarangura ibyombo cyangwa mu Bushinwa uroma nkaza hano Mateus ngafata metero imwe kuri 14 metero kare imwe kuri 14 ngaye urumva ngashyiramo ibyombo ugasanga mbayeho neza
So ibi bintu rero by'ubugorije abantu bari kuzana ntago nyeye mbikeneye kubyumva sinshaka no kubikurikirana cyane. None n'icyo wababwira nyine abantu bayibamo n'icyo wababwira? Nababwira ngo uba muri showbiz ariko ntago wa mu mari yaso. Eh, no kuvuga ngo uyu munsi buyirimo ejo mu gitondo ntago buyirimo. Ya, yikugiye mahubwo bari ikibazo. Ese turi muri showbiz cyangwa iturimo? Oya turimo kuko bahe turimo ntago twakora ibintu byo fantasy nk'ubu. Ni bande mu bantu bakora amafuta akagutungura wabona ari abantu bazima? Ni twese. Nawe ubwangu kose rwose. Idiot. No, wari ubizi ibyo si ikosa. Kamaro mani hari ibintu atansubiza. Kamaro. Abantu bakora amakosa akantungura. Harimo Jihadi, harimo Brianne, harimo Sky 2, harimo nanje urumva. Nanje ndimo urumva. Arimo n'ubwo makoso kitungura. Yeah, of course. Nanjye simbaramaze. Nabonyemo. Isakiramo mu masegonda abiri. Arimo tri benshi. Bamuri ndabi bande bose ba Irene nako ba Sabe twese dukora makoso. Na Philip takora makoso akantungura. Ariko nanjye ninge wa mbere. Ubu warazabita za kuri. None Kamaro. Kamaro sinanjye nakwaje ikibazo kimwe. Ko ni ikibazo cyatunguye abantu ariko ntabwo urabivugira kuri The Choice Live. Ni iki cyatumye Kamaro nk'umuntu twese tuzi ko ari Grand Frère umuvandimwe wa Sky 2 utinyuka byabikubaje urufite akahigahinda kangana gute byari wabitewe n'iki kuburyo ugira ugatomura ukavuga ibintu nka biravuze kuri Sky ha ari icara wiga za mbere zabanje mbere yuko mvuga biriya bintu nase ngiye nicara iyo nicazwa nkiga kandi mfite diplome urumva ukansubiza muri primaire ubwo byo byari byiza oya ariko wabikoraga mu buryo bwa entertainment ariko waje kubita nabukoze mu buryo bwa politiki waje ukora ntabwo ari politiki nubwo ufite intangaza ahubwo oya none bavuga ngo it's now tomorrow never come sibyo it's now tomorrow never come ejo ntabwo hazabaho sibyo hazaza cyangwa ntabwo hazaza yes ejo ntabwo hazaza izo mpamvu hatazaza niyo mpamvu uri kunkoresha ikiganiro uyu munsi kandi ejo wari kuba wantumiye Kamaro uretse kamaro ntabwo wangiye bagutse utanumiye ejo nuko ejo ntabwo ndi kwazi uriya munsi rero narabyutse ndavuga ngo reka nanjye muganireho gatoya ariko ntawe ntawe ndi gato kawe ibaza kanini akanini nyine ubwo kaba kagutse niba kari ko gatoya ibaza kanini mbwira kanini akanini ntabwo nakamenya durani nawe biransaba kugira ngo ngasacinge ngira ubutumwa wihera Skype much respect I love you my brother young brother in disco ndagukunda ariko nta rutugu rukora ngo rusombe ijosi sawura ko ariko nkwibutsa ko turi kumwe n'ikitwa Go Best ni company navuga ko imwe company za mbere muri Rwanda zikora akazi ko gushipinga cyangwa se kukwikorera ku bwikorezi biva mu mahanga ni na company ya mbere ushobora gutuma ikintu kitwa imodoka murabizi ko ubusika mabwaraje ibiki byaraje imodoka ikazakugeraho yarakotse imodoka yaje ari umweru ukaba yafitemo imirongo ni ukuvuga ngo ikintu kitwa Go Best niyo company yonyine ishobora kwizera ugatuma imodoka sinagenda n'ababahaye nimero zabo ni 0788351928 ni 0788351928 Go Best niyo company yonyine ishobora gutuma imodoka then ibintu bikagenda neza imodoka ukayibona ku gihe kandi imeze neza n'ibindi byose wifuza kuba washipinga bivuturuka mu mahanga mu buryo bw'inyine bwa shipping cyangwa se ibindi byose biremereye cyangwa se n'ibindi bintu byose wifuza gutuma mu mahanga ushobora guhamagara iyo nimero bakaba babigufashamo neza. The Choice Live.